abarwayi ijana bari mu bitaro, niba ari Kanombe, niba ari Ruwa Faisal, niba ari CHK, niba aho ukeka hose, ujya Legacy, ujya muri Amerika, ujya Buraya, ujya muri Aziya, ujya mu Bahindi, nubwo nahari muri Aziya, aho baba barwaye hose 90% izo ndembe zose ni amafuti mu mirire. Ndavuga imiti itatu gusa ikomeye umuntu yivurisha kugira ngo nibura twihutane ibintu. Umuntu yivurisha imico myiza. Imico myiza ni umuti. Ni imigani 3:3-8. Umuntu yivurisha kurya neza. Umuntu yivurisha gukora. Si benshi bazi impamvu ari ngombwa ngo abantu bajye biga n'iby'ubuzima. Dutwaye ubutumwa bwa Marayika wa gatatu bubwirizwa n'abantu bakora ibintu bitatu bikomeye. Ugomba kwerekana Yesu nk'umukiza, ukerekana ubuhanuzi bwerekana iherezo, ukavuga kwirinda kuvuga kwezwa, bikaba ari byoza byose. Kimwe kikakuburira, ikindi kakweza, ikindi kaguhesha ubugingo. Niyo mpamvu ari ngombwa kubimenya byose. Rero isi iri mu kaga n'akangaratete, ariko cyane cyane ko njye ndivuga ku by'indwara, ndavuga imiti itatu gusa ikomeye umuntu yivurisha kugira ngo nibura twihutane ibintu. Umuntu yivurisha imico myiza. Imico myiza ni umuti. Ni imigani 3:3-8. Umuntu yivurisha kurya neza. Umuntu yivurisha gukora. Iyo ni imiti itatu nashatse kuvugaho uyu mwanya. Gukora ibi bintu, gukoresha amaboko, kwikorera se, gukurura, kwasa, kugenda, ibyo byose nabyo birimo umuti. Ndaza kubivuga impamvu kandi incamake. Abantu benshi cyane bararwaye. Mu gitabo cyitwa Twebwe n'abana bacu, harimo amagambo avuga ngiye gusoma, ariko mbere yuko nyavuga kuko mfite ubwira bwinshi, ndajya mvuga byinshi ndi kwihuta. Ndavuga ku ndwara zigera kuri 5, mvuge n'imiti yazo, ariko mbanje nerekana neza aho duhurira. Muri Zaburi 103, 1-3, hatubwira aya magambo agira ati, haranditse agira ati, mutima wanjye ahimbaza Uwiteka, mwa bindimo byose mwe muhimbaze izina rye ryera. Mutima wanjye ahimbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakubwiriye byose, niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza n'indwara zawe zose. Imana ifite imirimo ibiri: kwibagirwa ibyo wakiraniwe byose, umurimo wa kabiri ni ugukiza indwara zawe zose. Icyo ni cyo kimwe mu bintu bikomeye cyane. Imana yiteguye gukiza gukiranirwa kwawe. Ijambo gukiranirwa ni ijambo mu Gifaransa, niho abakizi babyumva neza. Ikinyarwanda cyo nigiye burya, nubwo ari ururimi rwacu tuba tutaruzi. Mu Gifaransa icyo ijambo bita gukiranirwa ni ibyo bita ni péché prémédité. Ni icyaha umuntu apangira akagitekerezaho, agategura n'uko kizasohora. Ibyo nabyo Imana ikibabarira, kandi waragipanze, waragishohoje, waragishakiye inzira, ariko wagera igihe ucyemera nabwo Imana ikakibabarira. Ibabarira gukiranirwa kose, igakiza n'indwara zawe zose. Iyo ni Zaburi 103:3. Akaba rero turi bwite kuri ibi bikurikira. Izi ndwara zizahaje isi zaba zivahe inyinshi biterwa n'iki kandi kubera iki zirwawe? Muri icyo gitabo cyitwa Twebwe n'abana bacu, ndasomamo amagambo magufi, aho nibwira ko biri bumfashe kandi namwe bikabafasha, kugira ngo nibura tubashe kubaho ariko tuzi n'ibyo turimo, kuko kubaho utazi ibyo urimo nabyo nyine ngo umuntu ajya mu ishyamba atazi, agaca inkoni atazi. Niyo mpamvu umuntu ashobora kwiteza akaga aseka, ariko akaza agakirarira. Niyo mpamvu ari ikibazo. Umugabo umwe witwa Osirere yaravuze ati, yari umuganga bita doktor,
90% de tous les états maladifs en dehors de maladies contagieuses, épidémies et traumatismes sont imputables aux erreurs de l'alimentation. 90% ry'abarwayi ukuyemo 10% rigizwe n'indwara zanduza ibyorezo n'impanuka. Hari indwara abarwayi 100 bari mu bitaro, niba ari Kanombe, niba ari Rua Faisal, niba ari CHK, niba aho keka hose, ujya Legacy, ujya muri Amerika, ujya Buraya, ujya muri Aziya, ujya mu Bahindi, nubwo nahari muri Aziya, aho baba barwaye hose 90% izo ndembe zose na mafuti mu mirire. Nicyo gusa, na mafuti mu mirire 10% barimo nibo bahuye n'indwara zanduza, nibo bahuye n'ibyorezo, nibo bahuye n'impanuka, naho 90% na mafuti mu mirire. Ayo mafuti ni 9 ubwayo, nayo ntabwo ndi bavugeho kuko ntabwo mfite uwo mwanya. Ayo mafuti bagira mu mirire kwiye kabatera indwara ni 9 y'ubwayo gusa. Ntabwo mfite umwanya wo kubisobanura byose izo ngingo 9 ngo zimenye aho arwariye n'ubukene y'abaganga, ariko wakubwira ngo reka amafuti gusa mu mirire wakira ntawe ugukozeho. Nubwo waba ukeneye abaganga igitondo n'ikigoroba, wakubwira gusa ngo reka amafuti mu mirire indwara zakira. Ibyo wagaburira amaso niyo bari arwaye, ukayaha ibyo kurya byagenewe amaso. Niba urwaye amagufa uzatanga ibyo kurya by'amagufa, niba urwaye igifu uzatanga ibyo kurya by'igifu ari byo urya, niba urwaye amara uzarya ibyo kurya bigaburira amara, niba urwaye umwijima uzarya ibyo kurya bigaburira umwijima, niba urwaye imitsi uzarya ibyo kurya bigaburira imitsi, niba urwaye imihore uzagaburira ibyo kurya bigaburira imihore, niba urwaye amatwi uzarya ibyo kurya byagenewe amatwi. Imana yashyize umuntu muri farumasi yuzuye yitwa Ranatire mu biremwa, nimwe imiti yuzuye. Kwirirwa ujya gushaka ibyo abazungu bagize amaganura, ushatse warya ibyo Imana yaremye, nibyo bikifite originality. Kubw'ibyo rero niyo mpamvu 90% bishwe n'amafuti mu mirire. Aha ntabwo ndi watinde, wenda ndahera ko mvuge nti ese izo ndwara zo, wenda nihuse ayo mafuti mu mirire ndaza kuvuga rero noneho kubaho abantu badakora. Reka mvuge izi ndwara zonyine z'ubwazo gusa, reka mvuge nk'abantu barwaye indwara bita karizo. Iyo ndwara bayita hemoroide, yarangiza ni indwara ifata uruwa runini cyangwa se yego runini, ibita gros intestin, n'uruwa ruhererekanya n'amara mato bihuriye ko kabantu bita appendice. Yarangiza ibitabaye amaraso byose biza muri urwo rura bikarugendamo kugeza ubwo amaherezo ruzamenwa hanze ugiye kwituma. Urwo rura rero rukenera imboga, urwo rura rukenera imbuto, urwo rura rukenera amazi, kandi urwo rura rukeneye amahoro. Kubw'ibyo iyo rutabonye ibyo, ahubwo rukabona umunyu, rukabona amata n'umukati, rukabona fromage, rukabona impagara zo mu bwenge, rujya rwumagana rukabura ibyo bita fibre. Yarangiza rwamara kumagana, umwanda ugatindamo ku masaha yabigenewe, ugatangira kwituma biri hasi ya rimwe ku munsi, kandi umuntu agenewe kwituma abyutse amaze kurya ibya mu gitondo na nimugoroba, agenewe 3 ku munsi. Isaha yari yo yose ubonye utari utakituma 2 ku munsi, uri kuri 1 nyuma ukazarenga 1 ukajya kuri 2, jumenya neza ko amara yamaze kugira ikibazo, tesha hakiri vuba utaza kuzisama wasaye. Kubera iki? Ubusa naho iyo wiri utitumye ubasa n'umuntu wiriwe atakoropye inzu ye, ubwo rero buri mu mwanda. Iyo myanda rero ibayemo amaherezo iranuka, amaherezo irabora, yamerera zibya, yarangiza amaherezo ukazituma nabi. Ni iki wakora rero warwaye hemoroidi? Ufata itunda bita pome, ugafata karoti, ugafata tungurusumu 3. Pome ni imwe, ni tungurusumu 3, ni karoti imwe. Ukabikatakata neza nimugoroba, ukabirya wenda kurya nimugoroba, bikabanziriza igaburo rya nimugoroba, ariko nta nteri habaye. Yarangiza ukabikora iminsi 7 udasiba. Wagera ku manywa ugafata igitunguru cyawonyo gitukura, ugafata indimu, ugafata amashu mabisi ibiyiko 3 byayo, onyo itukura ikaba ari imwe, indimu ikaba imwe. Yarangiza ugize amahirwe wabona ya indi yamaze gutukura y'umuhondo, yarangiza ugafata amababi ibiyiko 3 by'amashu mabisi,
yarangiza ukakata neza ukavanga ugashyiraho ibiko biri bw'amavuta ya Elayo. Yarangiza iyo bita wiro dorive abafaransa bongereza ni olive oil. Yarangiza maswahili boni muzeituni niko bacyita. Impamvu tuvuga mu ndimi zose nuko ubutumwa n'ubwamoko yose n'ubw'indimi zose n'amahanga yose. Kugira ngo nawe nubimenya uzagira icyo umarira abandi, kuko umuntu wese utari kibyarirano muri ubu butumwa yabazi kuvura indwara niburimwe. Niyo mpamvu utabura gutesha no kurengera, kuko mwavuze ni mujye mu mahanga yose mwabwire ngo ubwami bwo mu ijuru buri hafi mukiza abarwayi. Ni Mariko 16 mirongo 15 na 16. Umuntu wese agomba kumenya ko agiye gukiza umubiri agakiza n'umutima. Ibyo rero, iyi salade igizwe na onyo itukura, indimu, ibiko bitatu by'amashu, era y'ibiko bibiri, uragenda ukabikatakata neza ugahuza, uyu muntu akabirya yenda kurya ku manywa akabikora iminsi irindwi, yajya kuryama nimugoroba akuhagira aho hantu ha hemoroide externe, aho hemoroide yasohotse, yarangiza ubwe wenyine agafata ubuki bwiza amaze kwiyuhagira akahasiga akaryama. Iyi irimo ari interne, bivuze ngo no kwituma birakugora, yarangiza ukituma amaraso wabara ibyo bita confirmer de ven, yarangiza urabirinduka, yarangiza ugafata bwa buki kuko amaze kuhoza ukabusiga ku rutoke ukabwinjiza bukavura izo bita vene anal, yarangiza n'inyuma yarangiza ukabikora nabyo iminsi irindwi. Uwo ni wo muti wa hemoroidi. Ndatambutse. Igifu nacyo abantu benshi barakirwaye, gishobora kuba estoma iri muri erreur d'alimentation, ukaba ufite amafuti mu mirire, wagira ibyo miti mico mibi, ukagira ibyo bita estoma nerve, yarangiza ibyo, yarangiza wabase urya duke, ibyo nabyo bibaho, yarangiza nabwo igifu cyawe kikarwara, yarangiza wabase utarya warabigize ubukristo. Buriya hari abantu bazi ko bazagura ngo Imana kugira ngo ibakunde ngo bagomba kwiriza ubusa kenshi. Oye, yatanze Yesu utari yiriza ubusa, iragukunda. Yakuremye utari wiriza ubusa, nta dini urageramo irakurema, iguhanya n'abandi, iragukunda ku buryo utayigwa. Ntabwo urukundo rwayo warugura kwica, ahubwo yishe umwana wayo kwira kubwo kugukunda wowe. Niyo mpamvu igifu cyawe rero uzagifatira ibi bikurikira. Wafata amashu y'ubwayo, niyo ya mbere ku isi avura igifu. Akurikiraho ikirayi, agakurikiraho karoti. Ibi bintu bitatu iyo bihujwe ukabikatakata neza, ushatse wakora icyo bita kubiblenda ukabisya bikavamo umutobe ugashyiramo Elayo. Ushobora kunywa karahuri mu gitondo wenda kurya, ukanywa kandi karahuri ku manywa nimugoroba, ukanywa katarimo Elayo, ukabikora iminsi ine ubuvuye igifu. Ariko waba wigiriye neza mbere y'uko uyinywa ukabanza wakora icyo bita vidange, yarangiza ni ukwereka igifu kikirirwa ubusa, ukirirwa utariye. Nuko mbonye benshi bahunze mu maso, kuko ariho abantu bavuga bati niriwe ntari yumenya ntabaho. Wabaho nuko bihari, wabaho wiriwe utariye, waba uri kwiyandika mu maitrise de soi, wamenya kwitegeka wowe ubwawe. Ibyo nibyo bavurisha igifu. Hari icya kabiri kivura igifu, ni ukunywa amazi ashyushye mu gitondo uyakamuriyemo indimu ugashyiramo ubuki, wabikora iminsi irindwi nabyo ukaba uri kuvura igifu. Hari ikindi wakorera uri kuvura igifu, ni igihe cyaba gifite indi mpamvu, igihe cyose cyaba cyaratewe na amibe, ufata ikirahure cy'amazi akonje meza. Ndasubiramo, ikirahure kimwe cy'amazi akonje kandi meza, ugashyiramo akayiko k'ubuki gato, ugashyiramo akayiko gato kibumba ry'icyatsi kibisi, ugashyiramo ikiyiko cy'ifu ya time wayunguruye, yarangiza ukanywa kabiri ku munsi ukabikora iminsi irindwi. Uwo muti uvura amibe, ukavura n'igifu, ndetse wavura n'urwagashya. Yarangiza uko niko bavura igifu. Byose ndangenda ari incamake gusa. Hari igihe abantu barwara umutima, icyo bita crise cardiaque, iyo ari imitsi minini igarura amaraso mu mutima ifite ikibazo, ikaba yarabaye mito, yarakomeye cyangwa se izibye, bigatuma ugira icyo bita hypertension, iyo abandi bita pressure. Yarangiza umuvuduko w'ikirenga, haute tension mu Gifaransa. Yarangiza ibyo
yugize ibyo bita haute tension artérielle yarangiza umuvuduko w'ikirenga ukawurangirwa nuko wowe ugwara ibikano ugakunda gukaraba mu maso ukagira amaraso mu menyo ukabugira ubute bwo kubyuka mu rukerera ukaba wishima mu mugongo nta ruheri ruhari ukababara mu ibere ry'ibumoso ukagira igishyoshyo uri kurya wenyine wagenda ukaruhamaguru yarangiza ibyo ubufite ikibazo cy'iyo bita umuvuduko w'ikirenga w'amaraso icyo gihe ndetse no kwaka umuriro mu mutwe ahagana mu gihorihori ufata yawonye itukura ugafata akantu bita concombre ugafata indimu yarangiza ukabikatakata neza iyo salade ugashyiraho ibiyiko bibiri bya elayo ugashyika iki cy'ubuki kuko ubuki bwiza bugira be ya 8 n'iya 9 ituma umutima utera neza yarangiza ubwo ukabirya wenda kurya kumanywa ubikora kane mu cyumweru ukayusimbuka umunsi none ukabirya kumanywa ejo ugasiba ejo bundi ukongera ukabikora kane mu cyumweru ukabikora ukwezi nubwo byitiriwe umutima ubuvuye umutima ubwawe ubuvuye amara ubwayo ubuvuye abantu babizi bazi ko umuntu uvuye umutima abavuye n'impyiko kandi iyo umaze kuvura impyiko n'umutima ubuvuye n'imitsi ubwo rubaga impande nayo urayivuye ibinya kuribwa bityo byinshi yarangiza nikane mu cyumweru wenda kurya kumanywa ukabikora ukwezi uko niko bavura umutima iyo umutima wigiza karaha kajyahe bafata n'ibumba ritukura bakarivanga n'amazi yatekanywa na romare bagasiga umugongo wose uhereye mu rukenyerero kugeza mu gikano rikamara isaha imwe ukabikora iminsi irindwi uwo muti na uvura umutima nubwo nta wunyoye ariko uburangije kuzibura imitsi kuko ibumba ari mu bintu bizibura imitsi maze imitsi koroha kandi ikazibuka umutima ugatera neza ngiye ku ndwara y'amagufa indwara y'amagufa irahari none mbere yuko nyivuga ndabanza gusoma akaga dutewe n'ubunebwe dore ko ubunebwe imana yavuze ko aricyo cyaha cyarimbuje Sodomo muri Ezekiyeli 16 umurongo wa 48 kugeza 49 ndasoma igitabo cyitwa La Nature et votre santé page yacyo ijana na 74 harimo aya magambo ngiye gusoma aho nakunda ko buri wese yakumva kandi biradushobokera sans et valeur de travail humain na kamaro nubwenge mu gukora kwa muntu la mécanisation du travail a augmenté notre bien-être mais a contribué aussi à nous faire perdre notre personnalité notre individualité et nos joies professionnelles iki kibazo cyavutse cyo kumva umuntu gukora atari byiza ngo bitamugwa neza byagize uruhare mu kuzimiza imiterere yawe bwite bikumaramo icyuri cyo ikimana yagambiriye maze bikumaramo no kwishimira kubaho iyo umuntu yanze gukoresha amaboko imana mu muteko rya kane yaravuze ngo mu minsi itandatu ujyigirute ujyukora abarikora mu mirimo uyuruhuka umunsi umwe none hariho abaruhuka icyumweru cyose hari n'abaruhuka umwaka wose bamaze kwica iteko rya kane yukora mu minsi itandatu ukore umuntu afite amasaha 24 agize umunsi ugomba gusinziramo amasaha 8 ukaruhukamo amasaha 8 ugakoramo amasaha 8 byongera ubwabyo gusa ntabwo wasigara gusa umusozi uzazamuka ari uburiri ngo usigare gusa umuhoro ushoboye ari ikiyiko ngo uzabeho neza ntabwo byashoboka mujye mukora imana nicyo yashyiriye hamaguru ne no minute dese imana yaguhaye amaboko nk'abandi kugira ngo nawe uzihe iguhamaguru ngo uzigendere iguha amaso ngo uzirebere iguhora ntiyagubwiye kureberwa n'abandi gukorerwa n'abandi ubwo ufite ibimeze nkabo ukaburemetse nkabo ujye ukora nkabo utekereze nkabo upange nkabo upangure nkabo wigeze ku byo bigejejeho uko niki ko imana yaremye umuntu ngo iramubwira ngo mu minsi itandatu ujye ugira ute ujye ukora iyo udakoze imiterere yawe irazimira iyo udakoze icyo uri cyo kirashira iyo udakoze kwishima k'ubuzima kurarangira l'homme ne peut rester sain de corps et d'esprit que s'il se projette dans le monde extérieur par ce qu'il crée pour réaliser pleinement sa vie. Il devrait donc exercer une activité créatrice ou participer à une création. Uko Imana yaremye umuntu nta buryo umubiri wawe wakomeza kuba muzima ngo intekerezo zawe zibe nziza utemeye gusohoka ngo ujye mu isi igaragara
maze ngo nawe ugire ikirema cyangwa ufatanye n'abandi kugira icyo mugeraho. Ugomba kugira nawe kumenya kubaza, ukamenya kubumba, ukamenya guteka, mbese mu isi hakaba mwicyo nawe wakoze cyagusohotsemo mu bwenge. Aho gukora ibyo abandi bakoze, icyakora nyine ntabwo tugomba gusohoka mu buzima bw'abagore. Byanze bikunze aho ujya kubona ukabona umubare munini wabo gusa barashaka gusa ngo bakoze imyenda bo bayambare, oya, ahubwo nawe igakwikora. Arashaka ibyo batetse nawe ubirye, oya, nawe igakubiteka. Yonyine ubwabyo gusa mu buzima ugomba gusohokamo nawe ukagira icyurema cyangwa ugafatanya n'abandi babirema. Impamvu ni uko nihuse cyane muri iki gitabo cy'ubwacyo gusa bakoresheje mu ijambo riremereye, aho navuga nti le travail procure la santé. Gukora bitera amagara mazima. Gukora bitera amagara mazima. Isukari ntiyongera kukwirundamo, amavuta ntabwo yongera kukwirundamo, amagufa yawe ntashonga, amagufa yawe ntamungwa. Iyo ukora arabira, agasohora isukari n'amavuta, agahorana itoto yivugurura buri kanya bitewe no gukora. Ngucyo mbese selile zishaje zirasaza nyine zigasohoka zibaye ibyuya, incya zikaremuka ubaye muzima. Ni nayo mpamvu mbona ari ngombwa ngo mubimenye. Le mouvement fournier également la stimulation indispensable au développement des enfants. Arega, kwinyagambura biri mu bintu bitera umwana kumererwa neza no gukura. Ava large scolaire, l'enfant ne subit pratiquement aucune contrainte. Umwana ataratangira ishuri. Nubwo ndi kubona twageze mu majyambere aho umuntu ashaka ntari no kumwandikisha akiri mu nda, ariko ni bibi. Umwana akwiriye kubana na nyina, umwana agaseka hamwe na nyina, umwana wa mbere yigana ni nyina. Byanze bikunze yarangiza yagaramo kugira icyo bita karakteri imitateri, akabona wicaye uhagurutse umesa uvuga useka uririmba, akabona we yigiraho aho kugira maternelle asize mere mu rugo. Yonye n'ubwabyo gusa ni nyina wundi asize nyina mu rugo, ni ikibazo. Byonyine ubwabyo gusa iri seba asagize umwana atari yajya ku ishuri yikubita hashatse. Enamfa ambone sante emere muvuma. Iyo umwana ari muzima akaba afite amagara mazima akunda kwinyagambura. Erema aussi nécessaire à son développement que la nourriture et l'air. Gukubagana k'umwana birakenewe nko kurya no guhumeka. Gukubagana k'umwana yego nubwo mwakingira mu gipangu ariko mujye mwasigira two gukinaho, nange ndabizi ko hanze ari habi. Ariko mureke inyagambure wimuzirikira kuri televiziyo ngo azajya kuba incuke n'igitamba mbuga amaso ye afite imbaraga nk'iz'umusaza. Iyo amaze gutumbura shake XMOV iyo atumbiriye bikarenza isaha, agatumbira bikarenza amasaha abiri, ubwonko burasaza. Byanze bikunze ubwo kandi simvuze umwana gusa, ubwo mvuze n'umukuru. Hariho igihe cyo kureba n'igihe cyo kwirinda kureba, ukagira ibindi ukora ntutumbire. Hepfo harakomeje ati les parents et les professeurs doivent leur donner l'occasion de s'épanouir par des mouvements de façon à réussir un développement physique et intellectuel harmonieux. Ababyeyi n'abana nibaje bareka abana babone umwanya wo kwinyagambura. Nubwo dufite amajyambere tujyana, ubundi ntabwo amashuri n'ibitaro byari byaragenewe ku muhanda. Byari byaragenewe iyo hirya mu cyaro, iyo hiherereye umwana akagira atera kiragira n'umupira. Ntabwo umwana agomba kuyasohoka mu modoka ngo yinjire mu ishuri. Umwana agomba kwishimira mu kibuga cy'ishuri akidagadura agakina akiruka. Rero aya mashuri noneho ari no mu bikoni yarangiza akajya mu muhanda, umwana ntabona uko yinyagambura. Byanze bikunze kuko aravuga ati najya hanze imodoka iramukubita, najya hanze moto iramukubita, yarangiza ntabwo ariko byari byaragenewe. Agomba kwinyagambura akiherera aho ngaho. Rero kubw'ibyo niyo mpamvu kugira ngo iterambere rye ry'ubwenge n'iry'impagarike bikurire hamwe. Ngo iki cy'Imana le mouvement est aussi le meilleur moyen de prévenir les maladies dues au mode de vie moderne. Kwinyagambura ni urukingo rw'indwara ziterwa na kino n'ubuzima turiho muri kino gihe. L'activité physique a été réduite dans toutes les professions. Gukoresha impagarike biri hafi kugabanuka mu kazi kose. De ce fait, l'homme du 20e siècle ne reste pas en fait de journée une fatigue saine. Nicyo gituma abantu b'ikinyejana tuvuyemo cya 20 ntabwo bazi umuruho mwiza w'umubiri, ahubwo bazi umuruho w'ubwenge. Aho kugira fatigue bagira icyo bita stress. Kubw'ibyo nicyo cyabaye ikibazo bitewe n'uko bakoresha ubwonko cyane kuruta gukoresha umubiri. Kandi iyo umuntu atananiwe umubiri, iyo ananiwe umubiri arasinzira, yananiwe ubwonko akabura ibitotsi. Ni iki kibazo isi yagezemo? Rero mvuge nti
no gukora nabyo birakenewe ni umuti w'amagufa ubwawo gusa akaba rero tugiye kugera ku magufa ariyo twashaka kuvugaho yari indwara ya kane turaba dusigaje imwe amagufa ni 206 akunda gusaza ubusabusa nayo uruti rw'umugongo yarangiza akaba yubwayo gusa bitewe nuko umuntu yicara dore ko hariho na zantebe noneho z'amajyambere abantu bizinga mu ntebe rwose kugira ngo inzoka yizinzemo yarangiza amagufa akangirika noneho akahavaja mu modoka nabwo akangirika noneho yashyiraho kujya ku kinyabiziga akadunda akangirika akeneye imboga nyinshi n'amazi menshi izo mboga agomba kugenzura yuko afite ibara ry'umutuku iry'umuhondo n'iry'icyatsi bigahurira ku isahani byongera ubwabyo gusa ariko zikaba zahashwe kuko n'ubundi uhaha ntatuma umukozi kuko bakubwira ngo au moment où vous allez acheter des aliments au marché, il faut d'abord savoir trier la qualité dans la qualité. Mbere yuko ujya guhaha ku isoko, uba ugomba koherezwa y'umuntu umumenya kuvana icyiza mu kindi cyiza. Naho nibakuzanira urunyanya rwatobotse, bakakuzanira avoka yaboze, bakakuzanira ibishyimbo byamunzwe, ubunyobwa bwabaye umukara. Nawe ugateka uti byari biryoshye ariko nta buzima burimo. Hari igihuru kubirya nk'uko isazi ry'igisebe, yarangiza wowe ubwawe ukazangirika. Bitewe nuko, yose urazi ngo kiba cya isazi bayari ibyiza. Nawe ushobora kurya nabi, bite kandi wahashya amafaranga yagiye. Uwo watumye hashya ibyamake, ibyo byamake bikazatuma wivuza menshi. Ni ikibazo. Ni byiza kureba karite dara karite. Yarangiza ukamenya neza ukuntu bavana icyiza mu kindi cyiza. Izina ni ryiza, ni imboga nibyo ni nziza, ariko reba nziza zizirimo. Wizana umuhondo, wizana izaboze, wizana izumye, wizana izahonze, wizana iziri ku izuba. Yarangiza haha imboga kare ntabwo zihahwa saa sita. Byanze bikunze ubimenye, zize ari karoti nziza y'umuhondo, uzane imboga z'icyatsi kibizi zisigitse ibazo bita verte foncé, yarangiza n'izitukura nk'inyanya, teka izo nyanya, teka izo mboga, uziteke we kumena amazi byo bitabwiyo de regime wizimena ayo niyo magufa yawe yarangiza birye gatatu mu cyumweru rero kuzwe ndetse mu mategeko nuko mu gitondo wagomba kubona imbuto n'imugoroba ukabona imboga nibwo buryo waba uri kugaburira amagufa hirya iyo yarembye rero byo bita kwisama wasaye hanze aha ngaha Imana ifite ukuntu yateganije hari nk'ibyo bita mu gifaransa hari igiti cyitwa noa kiyere ibyo bita koko bakabituma ro kiyere cyo bita noa de koko noneho cyo cyitwa koko noa zacyo nizo za mbere bongereza bakita ni coconut ishobora kuba coconut milk powder cyane cyane mu Rwanda niho nabarangira mu isoko ho byabagora nibira bitunda mu yobona bifite ubwoya bikomera yarangiza nko muri za Tanzania yo na baturage baramenyereye babirya babitekesha umuceri ariko iwacu ntabwo twari twabimenyera twebwe dufite amata yacyo ku mugongo aruta y'inka kuko ay'inka yo uyu yanyoye cyane afite proteine nini akakumaramo proteine afite calcium afite calcium afite proteine nini ikumaramo calcium yarangiza bigatuma buriga amagufa yawe ashobora kumungwa mu buryo bworoshye none kubw'ibyo koko yo ifite ubushobozi buvuri gufa nubwo ryaba ari ugushonga nubwo ryaba ari ugushyira EPCR nubwo ryaba ari kumweru nubwo ryaba ari kumungwa koko ijyamo yarangiza ikajya mu musokoro wari utangiye kumagana ikarema irindi gufa iryo ryawe ryari rishaje ryari rimungwa rigashira ugasigarana irishya nk'iry'umwana muto kubw'ibyo rero muri za alimentation mwandike mutyo muti bandikaho koko na milk powder cyangwa se noix de coco milk de noix de coco en poudre yarangiza ukajunywa ushatse washyira mu gikoma cy'uburo washyira mu cy'amasaka ufite uburenganzira bushyira mu mazi ukanywa nka nido zisanzwe ufite uburenganzira bushyira mu masose yarangiza ukarya ugaha umuryango indwara z'amagufa zigahagarara reka igiheruka turangirize kuri iki kintu infection urinaire izi ndwara z'ibyorezo zitwa intandamyiza abandi bita ngo ni za infection abandi bati ni trichomonas yarangiza izi ndwara zizanywe n'amajyambere n'imyambarire idahwitse y'abantu benshi cyane byonyine ubwabyo gusa kuko nubwo kwigisha abantu buno kwambara
ningo kwigisha igikeri kuguruka. Biragoye, biragoye par manque d'intelligence. Uku kwambara ntimukabica amazi birakomeye, bifite uruhare rukomeye cyane. Abantu b'igitsina gore mu gitabo cyitwa Bien-être féminin, page ya 57. Le pantalon est maudit. Ipantaro iravumwe. Cyane cyane iyo ziri imperméable. Za pantalon zikomeye, za zindi mwambara rwose ukabona no kunyeganyaga byakunaniye. Izo ziri imperméable, imsecretions zawe iyo zisohotse muri wowe, zigahura n'ipantaro ikazitangira zigasubirayo, zihura na bakteri z'ubwazo gusa zikakuremwamo infection urinaire. Cyo ni ikibazo. Twava kuri ayo mapantaro, noneho umva yaba mwari mushoboye mukambara n'abakwiye. Niba mujya mukumbura gufungwa, umuntu kugeza ubwo yambara akananirwa kwinyagambura. Icyo ni ikibazo. Iyi kuva mu maso y'ikibero hano hejuru y'ivi, aho ni sacré ku bantu b'igitsina gore. Ufite ahantu hatatu hakomeye ku maguru yanyu, aho ni mu nda y'ikirenge, ni muri ruseke, ni mu ijisho ry'ikibero. Aho hantu hasabwa kwambara ibishyushye kandi bitahafashe. Iyo bitabaye bityo, trompe zawe zirarwara. Iyo bitabaye bityo, overe zawe zirarwara. Iyo bitabaye bityo, ururenda bita mikeze iterinde, ururenda ruberaho gusama umwana ngo rimushakire isoko ry'ahazatura parcelle atari yafatana nawe mu minsi 12 ibanza yo gusama, rurakama maze wajya gusama ugasanga umwana w'imyaka 20 afite ururenda rungana n'urwanyu rufite imyaka 60, bakamubwira ko yagize ibyo bita trouble hormonale, yarangiza bagashaka icyo bazamukorera akarira, nta kindi cyamwishe ari ukwerekana intege zitenda kugurwa. Uratandika intege se ngo bazigure? Ntikibaho. Ese noneho nangwa nuko izitandika, wenda agira ati nibura barebeho banjyane. Wowe se babonye bakanakujyana, utandikiye nde kandi? Wakwambara neza. Ambara ibiguha ubuzima. Ubuzima bugizwe n'imirire n'imiterere myiza n'imyambarire myiza. Niba atari ibyo, kenyera. Uwiteye ntabwo yihusha. Byanze bikunze ikibazo kizavuka. Rero reka ngaruke ku ndwara ziterwa n'izo za infection. Bafata inzuzi z'ibihaza ibiyiko bitatu, bakazijya mu gitondo babyutse bataranywa amazi, bakarya karote ebyiri ku manywa benda kurya, bakarya tungurusumu eshatu iyo badatwite benda kurya nimugoroba, iminsi irindwi ndasubiramo. Ni ibiyiko bitatu by'inzuzi mu gitondo utaranywa amazi, ni karote ebyiri ku manywa wenda kurya, ni tungurusumu eshatu nimugoroba wenda kurya, bikore iminsi irindwi. Uko niko bavura infection. Iyo harimo no kuba waragize ibyo bita obstruction de trompe de fallope, iyo noneho imiyobora ntanga yawe yazibye, ufata amazi yatekanywe na romare ukayateka angana na litre enye n'eshanu ukurikije ubunini bwawe, ukayashyira muri base nziza, yarangiza ugakamuriramo indimu wayayunguruye indimu ebyiri, ayo mazi ukayicaramo iminota 10, ubikora gatatu mu cyumweru, nabyo bifite uruhare mu kuzibura trompe zaba zarazibye. Ariko unibuka ngo byanze bikunze iki kiziba cy'inda cyawe nticyakeneye gukonja, amaguru yawe ntiyakeneye gukonja, nta nubwo yagenewe kwambara ibyo kuyaboha. Yarangiza yewe hariho n'ibyo mwambara, ntabwo mfite umugambi wo kubigisha ngaho ibyo kwambara, ariko nari nshaka kugira ngo mwumve neza ko Imana ishaka kukira, ariko nawe ukabigiramo uruhare. Imana izabibashoboze mu izina rya Yesu.